Meze se baby? Meze neza bana. None se sister, tumaze iminsi ubahera? Man, njye nibera nyine muri aka kavuyo. Kegisi? Wapi man, keji nta nubwo mperukayo man. Ahora n'iki? Siko mperuka kuri ka kajobu banyirukanye, ubu nsigaye nta ndi umusitari w'imihanda gusa. Ufite akantu se man, ngo nitwike ko ndi kumva? Ari nje kubwira aho man ugira icyo upangira. Ariko nyine man, urumva nyine man, nta ribi tu, sibyo? Nta ribi, ngiye mu kanya nyine hari map mfite nyine man, turitwika, urumva? Okay, mwese icyo kunywa kirahari se? Icyaka cyarangije, n'undi uri imihogo, sigaye ndi kaboyi wigendera. Man, none nawe usigaye uri inyatsi, wola uri inyatsi bya danger. Yahise wahora n'iki? Ni imikasiro nahuriye n'ahantu nakoraga, nagiye kwiga biranga, ndakata imihanda, none dore Wallahi? Sigaye walayi nyine. Ntumbwire ko ishuri se man wahejeje fo? Papa noneho yarankwebye ngo ntiyakongera no kundihirira, asigaye nyine ndi uwaho tu kwinywe. None se man, ubu wararabujije bya atari man. Njye man, njye segonderi man narayitoboye n'iki n'iki, mba numva nyine gutya viye ari kumbwira man, anshonesha ibintu byo kujya kwiga man, nyine ngiye muri university man. Nyine man, ngiye nyine, urabona nigaga mu wa gatandatu, bahita bantema amasiti. Icyo gihe nari namututse, asanze ndimo ndinywera itabi n'abandi bajama, ndatoboka, baranyirukana. None na papa yaranywebye ati: "Wigize ikirara." Usigaye nyine nibanira n'izindi niga waraye. Yeah, nanjye wallahi. Narakubuze tu ngo tujye nyine tuganira, ati ndebe ko wama n'icumbi, narakubuze. Wola, njye man, njye na Suba ahantu nje koko nahazi, ikaritsiye ko ari nshyashya kuri njyewe, ndahabwirwa n'iki koko? Kandi ibirego byanjye burije, ntabwo baraje bwire, suba ndabigirane koko? Nta n'umuntu ndi kubona hafi hano ngo andangire. Baraye noneho man, nyine nararaburije imihanda, narakubiswe, nta nikubitira ibintu bicwa nyine, nabaye paritse tu, narumye, dore nawe urabibona, nakubise ibicwa. Niyo mpamvu mbona n'iki n'iki utunwa oji twabaye, wallahi nono. Wallahi. Wararaburije ndagaske. Nararaburije byatari nyine, narakubiswe ahubwo man. Ahubwo noneho mva ji, uzi ko abantu babizi nyine hano n'iki n'iki hakundaga kuza abantu batuyoboza n'iki n'iki, bakadukubita ibicwa, tukibonera man ukuntu twakitwika. Mwana, niyo mpamvu mbona we ntari bumeze neza wana. Man, njye naribi nyine, urabizi Mwana, nyine nakubiswe njyewe n'imihanda. Nyine man, njye Njyewe. urabizi man, njye nyine urabizi ibuye ryanjye wumva riba ryifitiye ibicwa gutya nyine, reba nk'uyu ngubu man, ni nka mukanya tu ndagiye nyine mpita mucomora nyine ibiceri bingahe, dore urabona ko Man, Man. ntugomba mbona ibintu byaraciyemo. Man, hano njyewe narakatiwe, wagira ngo imana muti wanjye isose yanjye bayimenye nyine. Ehe, ndabona hari abantu wajya kubabaza bakandangira. Waraye nyine tu ha. Ntayirenze nyine sha baby. Baby, mwiriwe. Mwiriwe. Salama sister. Amakuru se? Ni meza pe. Ikintu nagira mumfashe, mwandangiye ku murenge ko nayobye, intatari iwacu. Aya, biragaragara ko ufite n'akantu tu. Ese baby, twe nyine ukuntu nyine deal ziba zimeze tu, twebwe ntabwo dupfa kurangira gutya umuntu. Mbigenza mute? Uradukubita nka kibiri, ubundi tukurangire ku Twe niyo murenge harimo tu. akantu nyine tukugezeyo, niyo Urabona nyine watubwira ati natwe tukujyane twakakaye tukugezeyo, fo, twakujyana kugira ngo nyine urabona twe turi abana b'imihanda ge, sibyo se? None se ntabwo mwamfasha mukandangira, wenda undi munsi twazahura nkabagurira Umva wallahi akantu? nahise ubona ni mu Niga, kiliziya baby. mubwire njye, reka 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 reka. Ntabwo Ese ari mu simbona turi hanze? Sister, Nose sister, urabona twakurangira nta kintu umeneye abana b'imihanda nk'iji nkatwe tukakugezayo? Ahubwo sister, buretse gato. Ah, niga mucangire. Salama bro, fo meze fresh man. Kibiri ubundi nakugeze. Hapi man, twe turi hahandi man, imihanda n'iki kandi ndabona n'iki. ko ukeneye nyine ibintu, turabona Nta birenze, man. wakubita y'itabi gusa. Nyine Angahe se man? Se kuki abana namwe mukiri bato munywa itabi? Angahe? Twe twakubiswe. Nta ribi man, tebuka, comoka man. Ugiye kungira inama? Comoka man, nanjye mfitemo nka turuwasa n'iki n'iki, turashare. Niduhura Niga nzabagurira akantu. yacu minamo gike, twatse bibiri ni makeya, ntitwubundi kurangira umuntu twebwe nk'ijibi abana b'imihanda ni bitanu, none twatse kibiri ntabwo wamena. Urabona wowe uri ni baby Niga, ndabona man, sibyo? Ibebi. Ndabona unambaye Baby, neza mugenzi tu. wacu Nta n'iki kintu. n'iki. Ntabwo twe Mbaji. twagushyiremo Njye imiyaga noneho nk'iniga kuri yacu. kibiri, kuri kibiri cyawe Twakugezayo ngenda tu. guhana nimero za bro. Mumaze iki? Ndabona uri Njye mfite ingenzi. boy. None se sister, ariko rero ariko wagira ngo uvuye n'ahantu kure mwana. Oya, hano kwe Biragaragara, ntabwo ndabona ndi kumva uwino. kamwirenze. Ntabwo ndi uwinaha. Ariko uri n'umunyamujyi be. Gaswera wagize twakugezayo aho Ngaho hantu. nyine kambabwira ibintu muri bunkorere mu ndangiye nijya muri serivisi ninzisoza sima muri hano se ndaza mbahereze, nta kibazo. Noneho Warayitubeshya, urabizi twagukaraga imihanda. Oya, ntabwo njya mbeshya. Uziko na ariko nawe ntari baragenda bakumbwira, sibyo? Njye nta muntu ujya umpeza baby, nta muntu ujya umeza. Oya, Wallahi. winyizera. Wallahi nyizera, nta ndabona uri n'umurasita. Wallahi Nyizera, reka- abarasita barizera. Wallahi, Wallahi reka wallahi, nkubwire, njye nta wallahi. muntu ujya umeza gutya, sibyo? Ariko baby, reka nkubwire nyine. Mumeneremo imiyaga. Urumva? Mumeneremo. Reka mumeneremo imiyaga. Mumeneremo Harya ngo imiyaga ushaka he? myiza. Ku murenge. Ku murenge wa Sake? Yego. Noneho wowe mbonye uturutse hariya, ahubwo wowe wanahanyuze. Yego se koko? Ehehe. Ese ko Nta nagara hantu ko wanyuze nabonye? haramwe, ehehe, ubwo sinzi. Ariko rero wowe nabonye man waza unareba hasi n'iki n'iki fo. Ako Mbese, wagira oya. wagira ino geri nibwo ikigeri nta Twese ko ntabihazi. nzimenyereye ko ku murenge haba hamanitse idarapo nyine, ibintu biyobora abantu ko aha ngaha ari ku murenge. None se ntabyo nize mbona? Ntaribi man, njyewe ngenda kurangira, sibyo? Ni gang. Ngaho Sibyo? ndangira. Ngenda kurangira nk'i gang. Wowe zamuka uyu muhanda, sibyo? Uyu waturutsemo nyine gutya fo, urumva? Yego. Man, noneho uragenda nugera hano gutya, uri hafi kugera mu isantere nyine, ni mu kuboko kw'iburyo tu. Nabirenze nyine, urahita uhabona nyine. Wowe numara gukemura serivisi zawe ji man, urahita usanga hano tu twibera imihanda n'iki n'iki. Turi abana b'imihanda. Wowe nyine urabona turi abana, ubu tubaye inshuti, ubonye n'akazi watumeneramo. Twe duhora imihanda aha hantu hose Rero wadusanga. nzabarangira. Ukeneye Ariko Murakoze. oya nyine, ariko uragaruka wenda twe ntiwirirwa unadusezera, sibyo baby? Uzi ko turi bwongere guhura, wowe uradusanga imihanda, ntabwo tuba twebwe. Ese aha ni niho mu kuboko twihorera. kw'iburyo ni ibumoso? Iburyo. Iburyo. Ya. Okay. Sawa, abana b'imihanda. Ubwo ndabasanga hano. Nta kibazo. Ntaribi. Wallahi noneho uriya rero Nose mwari. Sha, wallahi noneho iriya baby. Biragaragara ko iriya baby yibeshye. Turayikotoje byataye. Kumeneramo imiyaga. Nese man, ariko nese njye mu isukari se? Akareka. Akareka. Tumwatse n'itabi ry'ijana araribura. Iriya baby Reka, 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 imeze gute? Ntabwo ibona ko Nari- turi abana b'imihanda. Nari- hano harimo zingahe? Harimo intore eshatu. Imana tujye kubwo. Ndaguha imwe, njye nditwikisha ebyiri. Ntarebe. Ntabireba. Imana nayo nayo sinari nzi ko ndi buyibone tu. Sha, bambeshye pe, ndahashatse ndahabura. Bariya abakobwa wasanga banambeshye, ubu se ndabigirane? Nta bandi bantu ndi bubaze se koko? Mana yanjye, se ndabigirane?